Umwana w'umuhungu umaze iminsi 2 yose yikoreye ibintu yibye, akaba ari nk'igihano bamuhaye gikomeye. Gakora ibintu by'amasuku n'ibindi bintu n'imirimo yo mu rugo. Tumaranye imyaka igera muri 4 n'igice, ntaramwizeye. Aho mwizereye rero, nkajya musigira urugo, nkamusigira inzu, nkamusigira uburiri, nkamusigira iki cyose. Umwana mushyira hano nk'uko ushyira abana mu rugo nyine bisanzwe. Nigira mu kazi nk'uko mba nta kindi dore. Ndetse buriya ntabwo yabitura hasi ngo bikunde. Genda ubimuture niba wumva byakunda, genda. Oya, niba ari muganga wavuze ngo abyikorere kuriya, ntabwo wabimutura ngo. Wenda wowe ushobora kugira ngo ni ukubeshya. Genda ubimuture, nawe uri umusore, genda umukureho uriya gare, nta kibazo niba wumva bishoboka. Ubu ntabwo wabimukuraho ngo bikunde, ndabona bitangiye kubira. Mpite muganiriza. Leta mu buzima. Bose igira hino nawe arakangutse. Wabibonye ko akangutse? Arakangutse. Hano. Reka ari kureba ndetse ntabwo bufite. Ndetse ushobora bitewe n'iki kunyibasha. Aruritwaye. Ibi nibyo byabaha isomo. Igare ryanjye. Kurabona agafuka turebe. Amafaranga. Amafaranga se ari kuyarekura? Mbere nayamukuragaho, nayarekura. Amafaranga yanjye sha. Amaye. Biratsinda birashya. Yes, twongeye kubasubiza mwe mukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni mubi nanone wongeye kuzenguruka areba uko bimeze. N'ubundi murabizi yuko ibiganiro ngenda nkora ku macono agiye atandukanye cyangwa kuri za murandasi zigiye zitandukanye, yuko nyirananga nimero zanjye nkavuga ati ahantu muzabona ikintu kidasanzwe muzamamagare. Aha tugeze rero, tuvuye n'ubundi dutembera mu bice byacu bya Nyamirambo. Aha tugeze ni ku mubosi. Umubosi mushobora kwibaza se byagenze bite, yabaye iki? Uyu munsi wa none ubu tugeze, abantu nuko ngo babahakuye bari gushungera ngo hari umukozi yakoreshaga mu rugo, aza kumwiba amafaranga, amwiba n'ibintu byo mu gikoni arabitwara. Ariko uwo munsi uwo mukozi akaba yakozweho n'ibitangaza bigiye ibitangaza bitandukanye kandi bidasanzwe, akaba amaze iminsi 2 ngo mu gipangu hagaze yikoreye ibyo yari yibye. Icyo nshaka ni ukugira ngo tugende, niba twemera kwinjira tugende, niba ari kuvuga tumuganirize, niba atari kuvuga kandi nabwo tubibereke kugira ngo turebe uko bimeze. Cameraman, ndagira ngo tugendane neza, batubwiye ko ari muri kino gipangu. Gusa nanjye mbere yo kugira ngo nze aha ngaha nkore wenda mbibabwire ibyo ngiye kurebayo, nuko nagezeyo nkasanga niko bimeze, nkasanga ni ibintu bidasanzwe. Reka ngereyo murebe namwe umwana w'umuhungu umaze iminsi 2 yose yikoreye ibintu yibye, akaba ari nk'igihano bamuhaye gikomeye. Kandi ikindi nabashishikariza kumenya agaciro ko kurinda ibintu by'umuntu aba yakurindishije, ntubitware, kuko hari igihe uhuriramo n'ingorane zigiye zitandukanye. Ndagira ngo tubane kuri kino kiganiro, natwemera kuvuga biraba ari byiza cyane, natatwemera kuvuga nabwo kandi ndagira ngo mbibereke, bishobora kubaha experience yuko namwe ibintu wenda mwateganyaga gukora mwabihagarika, kuko ntabwo ari byiza cyane. Cameraman, ndagira ngo twinjire muri kino gipangu kuko niho ari muri kano kanya. Reka ndebe. Cameraman, ndi kumureba, ndi kumureba, ndi kumureba. Arimo. Twakomanze se tukinjira, ariko ngo tumurebere hano mu idirishya. Ngwino mukwereke, ngwino mukwereke. Wamubonye? Wamubonye cameraman? Ngo amaze iminsi 2 yose, amaze iminsi 2 yose. Kadukane kuri soneri, bashaka kudukinga kugira ngo badukingurire, kubera ko uyu mubosi aha ngaha twari twavuganye, arambwira ati nta kibazo, kubera ko umuganga wakoze ibi ngibi ni njye wamuhuje nawe, ni njye wamuhuje nawe, kuko yagiye akura abantu benshi bitangaza. Ndavuga ati rero niba wibwe, kubera ko n'umubosi agiye kunkurikirana, ndavuga ati rero reka nguhuze nawe. Ubwo niba bavuganye, niwe wakoze ibi ngibi. Reka twinjire turebe uburyo yabikozemo, turebe n'uburyo wenda uko biri burangire. Wowe pfa kuba ikintu cya mbere. Ndabona akinguye. Mwiriwe bose, umeze ute se? Ndabona umuhungu wawe yahageze. Nayikubwiye ariko. Uno muganga abantu benshi ntabwo bamwizera ko yakora ibintu nk'ibi ngibi. Njyewe nari nakubwiye nti ibintu uva byirebere. Uyu muhungu uramuzi? Oya, njye ntabwo njye muzi. Njyewe naje hano, umunsi naje hano ntabwo nigeze mubona. Ntabwo. Yagukoreraga uyu nguyu? Aka kana rero niko kakoraga aha ngaha, gakora ibintu by'amasuku n'ibindi bintu n'imirimo yo mu rugo. Tumaranye imyaka igera muri 4 n'igice, ntaramwizeye. Aho mwizereye rero nkajya musigira urugo, nkamusigira inzu, nkamusigira uburiri, nkamusigira iki cyose. Umwana mushyira hano nk'uko ushyira abana mu rugo nyine bisanzwe. Nigira mu kazi nk'uko mba ntakize. Isaha dore turi saa 10:45. Ubu nibwo akihagera se? Nje musanga aha, nguhamagaye nkubwira ngo nje musanga aha ngaha. N'ubu aracyabyikoreye, ngo yavuye, ngo iyo yabitwaye, sinzi niba ari Muhanga, niba ari Rwamagana, niba ari he, ngo abyikoreye. Urumva, dore yantwaye amafaranga 30,000 by'amadolari, atwara n'ibindi bintu ibintu byo n'igare ryanjye nagendagaho ry'umwana twagendagaho muri weekend, dore Mbese ngibi. Buriya ntabwo yabitura hasi ngo bikunde? Genda ubimuture niba wumva byakunda, genda. Oya, niba ari muganga wavuze ngo abyikorere kuriya, ntabwo babimutura ngo. Wenda wowe kugira ngo ni ukubeshya, genda ubimuture. Nawe uri umusore, genda umukureho uriya gare, nta kibazo niba wumva bishoboka. Ubu ntabwo babimukuraho ngo bikunde. Bimukureho, bimukureho. Shyira hasi, ntabwo byakunda. Nawe genda, byashoboka. Ubu ntabwo byakunda kumuvaho. Ntibibaho. Ndetse imvura nibwo buno aranyagirwa gutya. Iyi mvura rero ubona iri kujojoba do. Iyi mvura ubona iri kujojoba ntabwo ari imvura isanzwe. Niyo muganga yohereza. N'amafaranga arayafite. Byose birahari. Baba we, n'amafaranga arayafite. Byose birahari. Ye baba we, none Umuntu n'imyaka irenga igera muri 5 ukamwizera akaguhemukira. Ubu Nanjye nta mutima yaje abyikoreye nanjye gutya. Nta mutima wo guhemuka mfite. Ariko yarampemukiye. Igare ry'umwana agenda akamwica, akagira gorira, atwara amafaranga 30,000 nayo mfite muri safe y'amadolari. Dore ngaya yose arayafite, ariko uzi ko atayafite yose. Muganga yabwiye ko atakiyafite yose, yakoreshejeho makeya, ariko nabwo ntacyo. Ndashima Imana n'uwo mubyeyi wantabaye. Eh? Baba Urumva we. Njye ntamukiye mu mashuri wanjye, sinkunda kujya mu bintu by'ibitangazamakuru cyane. Ntabwo bagushyiramo, we bazagupfuka isura. Urumva? Kameramani, wowe uzamupfuka isura. Ariko ntabwo yemeye kubishyira hasi, nta burenganzira. Ntabwo ubundi yabishyira hasi. Njyewe buriya sinjye nkunda ibintu. Ngo amaze iminsi 2 ahangaha ahagaze gutya. Irarenga, kuko njye ngenza muri weekend. Wowe uyu munsi turi kuwa gatanu. Urumva bamwe ko ari hano, nanjye ndamwihorera. Mayi nka data. Mbese wowe wamugira Ndetse nta nubwo ari kuvuga. Avuga iki se? Baba we. Kamugere wa muntu mbwiye ko byanahagiye, wa mubyeyi mbwiye ko. Yari yakubwiye ko urahita umuhamagara. Yambwiye ngo mpamugare, ko nanze kumuhamagara njyewe utaragera ahangaha nk'umuntu urebera rubanda. We numuhamagara arahita abimutura. Yambwiye ati wowe umuha uburenganzira mbimukureho. Navuze nti muganga rero ngiye guhamagara umuntu urebera rubanda, umunyamakuru ukora ku binyamakuru bitandukanye, ibintu bigaragare kuri rubanda, batazajya ngo ndi n'umurozi cyangwa ndi n'umugome cyangwa ndi iki. Bamenye impamvu nakoze, kuko n'abantu bari hano bashungiriye ndabirukana, nimugende muva aha, kangere muhamagare. Yego, none se hari ikintu kimwe ndi kwibaza ahangaha: none se biramuvaho bigenze bite? Njyewe rero ngiye guhamagara uwo musaza, muguhe muvugane, akubwire buri kimwe cyose n'ibindi bintu byose akora. Hanyuma yambwiye ko ari bubimukureho, urumva wahageze nkuko ni nawe musabye. Ubwo njye ngiye mvugane na muganga nyine. Mwivuganire nawe ubwawe, wumve n'ijwi rye, unamumenye, munamenyane ariko. Okay, muhamagare twumve. Ibi ni Kubera ko ntabwo ibibazo. twatinda, urabona ko ari kuvunika. Basi amugirire impuhwe abimuvaneho, kwa ko uyu ni umwana. Muhamagare, nta kibazo. Umwana se, umwana abasha kwiba yaciyemo nimero ye. None njyewe ntabwo ndi bwose kamera zacu. We we. Imbabazi, imbabazi bose. Eh? Imbabazi bose. Yego. Wewe sha. Yego muga. Karame, karame sha. None se nari nageze kuri wa mubosi naguhaye, umukozi wamukoreraga mu rugo yari yamwibye. Yego. Ubu nibwo nari mageze, ariko ibintu ndabona bikiri ku mutwe, ngo amaze iminsi 2 ari ngo amaze iminsi 2 ngo abyikoreye iminsi 2, ngo amaze iminsi 2 abyikoreye, ngo ntabwo yari yabitura, ngo niko wari wabategetse. Iyo umwana yarahemutse cyane turamuhana, n'abandi bakora ibyo turabahana. None se ubu ngubu kugira ngo bimuveho, ngenda nabimukuyeho, ntabwo biri kumuvaho. Njye njyewe ufite ubushobozi bwo kubimukuraho, kandi ntibimuvaho leta yikubita hasi, kuko ntabwo azi ko nawe yikoreye ibyo bintu, ananiwe cyane. Ntabwo bizi ko abyikoreye, ehe. Yego. None se ubwo turabigenza gute, muga? Umbaza. Ugiye gufata amazi. Yego, amazi yo mu njerekani, yego. N'amafaranga arayafite kandi ntiyayarekura. Umbaza. Dore n'amafaranga arayafite kandi, yego muga. Banza wumve cyane aho. Ugiye gufata amazi. Urimo gufata amazi yo mu ijerekani asanzwe cyangwa mu gihugu mu gihe ayo ari yo yose. Ushyire mu gikombe cyangwa ikindi kintu. Urumva? Ubwira uwo mugabo nyir'urugo abiguhesha amazi useke mu gikombe. Uno mugabo w'aha ngaho uno mu Nyir'urugo wibwe ubu ngubu rwose, ndeba uri aho hafi yawe. Hanyuma ubundi bagusukamo amazi. Utorogora akantu k'akabuye hasi. Nyuma kugatorogora, ushyiremo. Yego, noragura ibuye hano hasi. Ubikora cyangwa ubikora wa cyane wenda wabikora. Yego, naribonye. Ati wewe yaribonye? Yego, naribonye. Amazi kayaguhaye? Amazi ntiyari yayamaze, zana amazi, yego. Yibwira umwana ko amazi nta kibazo. Fata ibyo birumba ushyira muri icyo gikombe. Hanyuma ubundi uguhe n'ikibiriti ucane umuriro. Akomeje gucana. Ndabanza kubwira ibintu ubanza kugira kugufasha. Urumva? Yego, ndi kukumva, muga. Ni uko amazi vuba vuba yo kugira ngo uwo mwana tumukorere, nubwo yari igisambo, ariko tumubabarire. Yego. Katubikore vuba, muga. Noneho birahita bimuvaho. Biramuvaho. Kamerama, igira hino, igira hino, zana amazi, boss, zana amazi. Katurebe ibintu muganga, ariko muganga ibintu atubwira ibyo ibintu ambwira urabyumvishe? Yambwiye ngo mfatire ibuye ngo dushyiremo amazi aho ngaho, ngo ducane, ngo tuyishyiremo ducanemo, ngo turangize tuyamunyanyagizeho. Wabyikorera se ko aribyo byiza kumva kurushaho, cyangwa usukiremo wambwira nta kibazo? Agaragara kuko wambwiye amazi agaragara, ntabwo wabyumvaga. Ayo twe twaba ari dukeya, shyiramo utundi. Dore amazi ngaya. We. Dore ibyawe ngibyo. Kuraho injerekani ndebe. Yavuze ko biri bubumane. Harya kamerama yambwiye ngo nshyire muri rino buye. Gushyiramo ibuye se ntabwo wabyumvaga se? Nampagaze, ntabwo wumvaga ibyo avuga. Ngo ncanemo. Ko nda bitangiye kubirasa. Ndabona bitangiye kubira. Harya yambwiye ngo ncanemo kangahe? Gatatu. Rimwe, gatatu. Ampaye nka data. Ngo tuyamunyanyagizeho, harya icyo twambwiye njye narwo rega mba mbyibuka. Nutabyibuka ni akazi kawe. Yavuze ko yamunyanyagizeho nyine ngo Nanjye ngo arashyushye, nabonaga ariko akamumurunganya, ntabwo ashyushye. Ampaye. Yavuze ko akondesha. Cyangwa wongere umubaze kabisa. Yavuze ko bihita kwikubita hasi. Ujye ushyireho cyangwa ubanze ubaze umuganga turebe. Oya. Ubuse ngo numuvaneho turebe. Reka reka, ntabwo ko nawe umugore. Reka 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 reka. Noneho biri kuvaho, noneho biri kuvaho. Kandi yawe kimufasheho. Burya biri kuvaho, dore ureba biri kuvaho, bimukureho. Mbere mwabikoragaho gutya se bikavaho? Igare ryanjye sha. Aruritwaye. Ibi nibyo byabaho isomo. Igare ryanjye. Kurabona agafuka turebe. Amafaranga. Amafaranga se ari kuyarekura? Mbere nayamukuragaho nayarekura. Amafaranga yanjye sha. Amaye. Bigatsinda birashya. Ko apfuye? Ndetse no kuyafata. Ko apfuye? Hamagara uwo musaza sha. Hmm? Hamagara uwo musaza. Ubanze umubwire amafaranga ntabwo nayakoresha gutyo gusa. Kamera igira hino, ndabona wagira ngo arapfuye. Kamuhamagare numve. Nonese ko mwese muceceka, ibintu biba biteye ubwoba. Ariko inkuru njye mba ngomba kuyikora. Yahamagara umusaza kugira ngo umuntu abanze kugira. Ndi kumuhamagara nshyire parire, ngiye kumubwira ko n'ubundi amazi, ariko amazi aracyari kubira. Kamera, ngo ngwino urebe maze. Yego. Muzeyi. Nakumva. Muga ko tubimukuyeho akaba yikubise hasi. Nakubwiye ko ari buhe. N'aya mazi naryabuye nashyizemo ari kubira. Amazi uciyemo gatatu. Nshiremo gatatu? Yego, kugira vuba vuba. Njye nshiremo? Uciye amasaha. Ibintu mba nkora bizankuraho. Humura wajyana we. Ye, ahise arekera kubira. Noneho ufata amazi umunyanyagize ku mugongo, ahita akanguka. Munyanyagize ku mugongo? Hanyuma muhite muganira, buri kimwe cyose arakikubwira. Mpite muganiriza? Rero bo mu buzima. Bose gira hino nawe arakangutse. Wabibonye ko akangutse? Arakangutse. Ibyo nakubwiraga se? Uze uheruka kurya? Niko sha? Ntabwo bose. Bite byawe? Ni byiza bose. Ibi bintu urabizi se sha? Biriya ndabizi. Urabizi? Oya, ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Nese ko biri ahangaha? Ntabwo mbizi, ntawe ndi kubibona hano. Ubibona gute gusa nawe? Niko ye. Ndi kubibona hano. Ese ubu yari amaze iminsi ingahe? Ariko nawe ntabwo aba abizi ko hari ahangaha. Kandi numvaga umusaza ari kubwira. Ni iminsi 2 yikoreye ibintu. Waturutse hehe sha? Cyangwa ubwo. Cyangwa. Nese mwe mumaranye iminsi ingahe? Mwe mumaranye igihe kingana iki mukorana? Uyu mwana tumanye imyaka 4 n'igice. Ni w'Icyangugu? Sinarinzi iwabo, yari yambwiye ko ari i Muhanga. Wagize cyangwa se gute sha? Oya, niho iwacu cyangwa ubwo bose. Twari gutitira se? Icara hasi rero neza. Icara hasi utagwa. Ubanza uruhuke. Duhuke. Se ntabwo urushye? Oya. Mana yanjye, ibintu biratangaje. Ngayo nguko rero ibyabaye. Niyo mpamvu nshaka yuko uno muganga nta muntu uzongera kwibwa mu mujyi wa Kigali. Akubise umutwe hasi, dore ko nabaye. Akubise umutwe hasi. Nese bari gutekereza? Nyine mubaze wowe. Ese njye Ahubwo ngiye ikintu kimbabaje, iyo biza kubera nko hanze. Hano nuko ari mu gipangu. Nibagiye kubwira muganga ngo amushyire hanze ku muhanda. Oya, byihore, ntacyo naho nta kibazo. Yamaze yongera arabizi. Ariko bira. Do. Ko yambwiye nciyemo gatatu. Arongera arabizi. Reba kuntu yabaye noneho. Wagira ngo harimo ifu. Amavuta usanga utumogeye nyari. None se hari ikintu bya Amaze iminsi.